Tuzi ko hari benshi bafite ishyushyu ryo kumenya insigamigani zo mu Rwanda n'ibirari byazo. Ubu rero njye Gacamigani ka kandi Kanyurangabo Kanyarwanda kazira gusobanya n'ibirari, tubashyize igorora nimwimaramaniga. Ese aho wabereye wari wabona umuntu basomya ku nzoga agakurura umusa munini, maze akabunda intama, akuzuza amatama yombi, akangunda? Dore umugani rero ucibwa abantu nk'abo ngabo, akenshi baba bayobowe n'irari rirenze urugero. Ikaze mu isi y'umuco nyarwanda, amateka n'ubuvanganzo nyarwanda, aho twe twahisemo gusigasira amateka n'umuco nyarwanda ngo twimakaze ubupfura, ubumwe n'indangagaciro za kinyarwanda, tutirengagije ko uko isi iri kurushaho gutera imbere, ariko bamwe bari gusiga gakondo bakironderamo imico mvaburayi, baba babizi cyangwa batabizi. Umuco ni ururimi, ururimi ni umuco. Ese mbibutse ko agahugu katagira umuco gacika? Singayi wavuze ko utazi yava atamenya n'iyo ajya. Mbaye ikaze rero banyakugira Imana, muraho ariko. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mbifurije amahoro atari amagumirane. Ni mwande nimugire Imana n'amafaranga. Njyewe waramutsa ndi umusizi rutikanga rwuguga bicumana amacumu acanye mudatengwa biteka singwa birasingirwa n'urwo zibukira ndeka agapfubyi karerwa n'utundi. Ibirari by'insigamugani: arasoma umukukuzo. Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu unywa inzoga akayitindaho, nibwo bavuga ngo arasoma umukukuzo. Byakomotse kuri Ngendo w'i Rubona rwa Ngunda mu Busanza, ahasaga umwaka w'1500. Ngendo yari umugaragu wa Rucinya rwo mu Bisumizi, izo zikaba ingabo za Ruganzu Ndori, agatura mu Busanza. Urugo rwe rumwe rwari Rubona rwa Ngunda, urundi ruri Mara. Yabyirutse akunda inzoga bitavugwa, yayisangira n'abandi akayibacura, yaba mu gacuma, yaba mu kabindi. Ibyo ngibyo rero bituma bamwita mwene wabo wa Ngunda, dore ko ari no mu gihe batekerezaho imibereho ya Ngunda. Nuko iyo ngeso rero ye yo gukunda inzoga ituma bagenzi be bamwanga urunuka, bamurega kuri shebuja Rucinya, maze aramunyaga, ibye biragabwa. Ngendo ajya guhakwa kwa Karema, ise wa Muvunyi, nawe wo mu Bisumizi. Bigeze aho rero Karema amuha umuhungu we Muvunyi, nawe aramwanga amujije iyo ngeso. Ngendo rero yigira inama yo kujya gukeza Ruganzu, amuhakwaho, amutekereza n'ikimuvana mu buhake. Ariko rero avuga ko ari urubwa bamutera ngo asoma umusa munini maze agacura abandi. Ruganzu rero aramwemerera aramuhaka. Amaze guhakwa na Ruganzu bituma yihangana ngo atazabonwa na bagenzi be ba bandi bamunyaze, kuko bari bamaze guhakanwa. Ngayo nguko, haciyeho iminsi ingeso irabyuka, babavunye inzoga yagera kuri Ngendo akayinogoza. Bagenzi be rero bagatangara, ariko bagatinya kubibwira Ruganzu kuko ngo yari yaramutonesheje cyane ku mpamvu y'ubutwari yagiraga. Ingeso imaze gukomera barerura bamuregera Ruganzu bati: "Uyu mugabo ni igisambo kibi pe, muduha inzoga akaducura, kandi yaje kuguhakwaho ariyo ngeso azize kwa Rucinya no kwa Muvunyi." Maze Ruganzu ati: "Uwamuha inzoga nyinshi yashira umururumba." Maze rero aherako amugira umunyanzoga we. Ngendo amaze kugira mu nzoga aranywa ashira umururumba koko, ntiyongera gukenya abandi. Bukeye abari baramuhatse Rucinya na Muvunyi bamugirira ishyari, bamuteranya na Ruganzu, aramunyaga amuvana mu nzoga, dore ko yari amaze kubijigija. Nuko Ngendo asubira iwe Rubona, akenerayo karahava. Rubanda baramusuzugura, inzara iramurembya. Imaze kumurembya abona abagiye guca ubwatsi bw'inzoga, maze agira inyota arabakurikira, babuca bamuseka. Bageze imuhira basuka inzoga mu muvure, dore ko hari umuco wo muri ako karere k'Ubwanamukari, maze baranywa. Bageze igihe baramuhamagara, Ngendo aza kukuza no ku muvure, asoma bundi intama yuzuza amatama yombi, maze baramuseka cyane. Ariko rero agumya gusoma ntiyakuka. Inzoga iramuzindaza, agwa ubukengeri, maze arabirinduka zimuca mu mazuru araca. Kuva ubwo rero baba babonye umuntu wese unywa inzoga akayitindaho bikabije, bakamugereranya na Ngendo, maze bati: "Arasoma umukukuzo." Kuko yagiye gusoma akukuza akagendanira ko. Gusoma umukukuzo ni ukudakuka ku nzoga, bimwe by'ubusambo, nibyo banita gusomera isuka. Ngahe nguko rero, Abanyarwanda bene Imana, nimukomeze mutingamare, insigamugani zindi nakagaruka. Wibuke gukanda subscribe, like, ndetse kandi usangize na bagenzi bawe iki kiganiro kugira ngo umuco nyarwanda ukomeze usugire.